Zemuru dutemewe no kuri operasyo tubwire bihagaze bitse kuri uyu mukobwa wacu. Twinjire muri dossier dusenge Crania. Dossier y'urubanza cyangwa se dossier yabaye mu buryo bwumvikane. Urebye nduvuga ngo habaye mu bwumvikane. Nyogatanye yumvikanyeho nago umwe wenda yareze ngo arege undi ahubwo barumvikanye hakora byagenze kwa Ingabire Olivia na Neme Platine. Na masezerano y'ubwumvikane ku butane niko dossier ifite umutwe uvuga amasezerano y'ubwumvikane ku butane okay ngo nigatanya yumvikanwe mu nyanya magambo hagati yande nande rero hagati ya Dusenge Creny mwene tutari kuvuga amazina barizwa mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga akagari ka Gatenga mudugudu wa na telefone ziriya na Ngirunsanga Inosa ubwo ni umugabo we no utuye mu murenge wa Gatenga we ni mu karere ka Kicukiro okay twemeranyije ari ibi bikurikira icyambere ko twabanye nk'abashyingiranywe imbere y'amategeko kuva kuwa 17 z'ukwezi kwa gatandatu 2017 ku murenge wa Kimironko ariko umubano wacu tukaba dusanga utagishoboka bitewe n'impamvu zacu bwite bityo tugahitamo gutandukana mu buryo bukurikije amategeko cyane ko tumaze imyaka irenga ibiri tutabana iyo ni ingingo ya mbere imyaka ibiri yamaze batabana nk'umugabo n'umugore babyemeje basezeranye bemeje ko bashaka gutandukana kubwumvikana yego ingingo ya kabiri mu mibanire yacu dufitanye umwana umwe witwa Kuriya wavutse ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere 2019 bityo tukaba twaramiranyije ko umwana azakomeza kurirwa na nyina nk'uko n'ubu ari we umufite cyakora se w'umwana akagumana uburenganzira n'inshingano za kibyeyi ku mwana ku buryo yemerewe kumubona kumusura nawe agasurwa n'umwana ndetse agatanga ibimurera uko ashoboye abantu bo nibura kubw'amahire barabyaye barabyeye bo bafitanye umwana nagari nk'abantu tanke na dosiye okay abashyingiranywe umwana nago afite imyaka ye yavutse 2019 ku itariki ya 8 z'ukwa mbere rwahita wumva imyaka bose sine dukomeze ni 5 nitanu irengaho wa ukwezi kumwe biterwa n'amezi ndiye kuri 5 itanu irenga 5 izuzura ku ya mbere kwa 8 kuko yo yavutse 2019 yavutse 2019 kwa 8 okay indi ngingo iravuga ngo abashingiranywe nta mutungo bagabana muri aya masezerano ku bijyanye n'ibikoresho byimukanwa buri wese azagumana ibyo akoresha kuko tutari kumwe hey Mureze gato ango gasubiremo abashingiranwe nta mutungo bazagabana muri aya masezerano ku bijyanye n'ibikoresho byimukanwa buri wese azagumana ibyo akoresha kuko tutari kumwe ubwo ni kuvuga ngo umutungo utimukanwa ntawo bafitanye ingingo hano nta birimo hano ni ibikoresho byimukanwa ntabyo bazagabana buri wese azagumana ibyo afite kuko urumva amarinzi imyaka ibiri batabana n'ubwo hajye imodoka niyimukanwa irimukanwa ari kumva ntabwo bazayigabana kandi bitunze n'umugore baroroheranye ingingo ya kane iravuga ngo mu bagiranye amasezerano ntawemerewe kugira icyo akurikirana kuri mugenzi we yaba ku mitungo n'ibindi byemezo bye nyuma y'aya masezerano mu gihe ategerejwe icyemezo cy'urukiko rufitiye ububasha mu bagiranye amasezerano ntawemerewe kugira ute kugira icyo akurikirana kuri mugenzi we yaba ku mitungo n'ibindi byemezo by'inyuma y'aya masezerano mu gihe ategerejwe icyemezo cy'urukiko rubifitiye ububasha nduvuga icyemezo cyose yafata nawe mere kugira ikintu kivugaho nduvuga ashaka undi mugabo cyangwa undi mugore abagiranye amasezerano bemeranyije ko iyi nyandiko igomba gushingirwaho mu gutanga ubutane n'izindi ngaruka zibushamikiyeho izo ngaruka ze n'izi imitungo n'imitungo kuba yashaka umugabo cyangwa ndagashaka umugore baramaze imyaka ibiri batabana imitungo itimu na ko yimukanwa bizo ko yose azasigara ibyo afite urubanza rwabereye mu karere ka Gasabo hari akibagabaga mu rukiko rw'ibanze n'undi rwa Gasabo nyine ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 7/2024 nejo bundi uzasomwa ku itariki 30/7/2024 saa 9 z'igicamunsi kuwa kangahe rero ku rwibanze rwa Gasabo ubwo ni kuwa kane no kuwa gatatu
izo ngingo ndumva ari izo ngizo ingingo ya mbere vuga ko ibyo bemeranyije ko twabanye nk'abashyingiranwe imbere y'amategeko kuva ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 6/2017 ku murenge wa Kimironko ari ku mubano wacu tukaba tudasanga utagishoboka bitewe n'impamvu zacu bwite harimo impamvu zabo bwite iyo ni ya mbere bityo tugahitamo gutandukana mu buryo bukurikije amategeko cyane ko tumaze imyaka irenga ibiri tutabana ingwi ni ya kabiri nda uyi ni ingingo ya mbere ngirwo bine mu bituma bazi bashaka gutandukana bamaze imyaka ibiri kandi afite impamvu bifite impamvu zabwite batifuje gushyira muri bumanza cyangwa se muri Rwanda impamvu ya kari mu mibanire yacu dufitanye umwana umwe witwa kuriya wavutse ku itariki 8 z'ukwa mbere 2019 bityo tukaba twaremeranyije ku mwana azakomeza kurirwa na nyina nk'uko n'ubu ari we niwe umukimo ufite imwe myaka byose bamaranye ni wari ugifite umwana cyakora se umwana azagumana uburenganzira n'inshingano za kibyeyi ku mwana ku buryo yemerewe kumubona sura nawe agasurwa n'umwana ndetse agatanga ibimurera uko ashoboye ubwo ni ukuvuga indezo n'iki byose zakomeza kubitanga nuko ashoboye nka bya bindi byumbi by'ibihumbi 200 n'unda kamera 300 n'ubugore ameze neza ubundi yabyikorera n'ubundi yabyikorera ariko nyine umugabo nyine agomba kugira inshingano kuko runaga umwana n'uwabo bose umugore we wabuhagije cyangwa se umupapa we nyine wabuhagije akeneye ubushobozi bwabo bombi cyane ko Boston n'ibintu ko ari uwabo byose bagomba kubikora kuraho cyane ne kumusura byemerewe nawe akamusura biroshye cyane abagabo barumvikanye ndumva nta kibazo kinini kirimo kuba byagira ahubwo ntabwo gatubizi gafite gatanya ndumva mbaye ntabwo amakuru gatufite mvuye kuzana dosi ndumva none ubaze uko binjire bazi ko kina singo oh yes nawe kandi uri muri aho ndanadarengana nje na je ne shaka bima nubwo zakomeza ugerageza amahirwe cyane ko ngubu ikibazo cyose yafata ntangaruka ubwo ubaza ngo we kuki washatse umugabo tutaratandukana ushatse ugateza gerageza rero afite imodoka ze ubushize muri interiviyu yatanze ahangaha yavuze ko yakimara gukundana n'umusore atwara mu modoka ubwo ni wowe yavuga utayifite ni wowe njyewe se mfite igare man azagira ishya papa wanjye yantwaye igare ngo njye ndi ryawe umunyenga none se amanuka uranyonga cyangwa ufata fe njyewe nzara igare ihita amanuka utanga umunyenga se munyenga aya ariko arigendereza umuntu akaritwara none se ubwo igare yazajya rishyira mu modoka cyangwa uzajya ndabizi se nyine ukuntu bizagenda kandi n'umutingo wanjye wimukanwa ntabwo mwagabana nawe ntabwo twawugurisha rero bakwegera aya aya Christopher afite indirimbo yitwa ngo wa rukundo we urayizi warukundo wakunje cyane ese ubundi ubona biterwa n'ikigo na Jennifer Lopez byaranze nta kantu na gato yiziho uruva iyi ndirimbo ya Christopher imaze imyaka itanu isohotse kandike kuvukira hejuru warukundo we wakunje ukabaho we ndabizi ko unyumva egera hi komeza egera hino tugane ese wabaye komeza ino ndirimbo ushe twumvise ngo abakunda araparore mu mifuritsi biraganye abakwiringiye tumuhangaye ifuritsi kurayo nizere izindi usigaye uyihuriza umuntu n'ibintu yavuze ko ari ibyawe abangaba ntabwo bahujwe n'ibintu ntabwo bahujwe n'ibintu hoya ndimo navuga indirimbo ya Christopher ariko rero ngira impuhwe n'abaherwe gusa inkoni zamba uze kumva iyo ndirimbo ya Christopher yitwa ndayizi wakonje ndayizi cyane nusi marie ariko nta kibazo afite afiyo abayeho neza afite buri kimwe uyu mutipe amuhoye ya rona kuri gatanya bumvikanyeho urabona ni impamvu zabo bwite zindi mugabo yataye urugo umugabo yataye urugo aragenda imyaka urabona ko bamaze imyaka ibiri batabana ibyo ubwo igikurikiraho wowe niwe ugomba gutohoza ibirenze kuri dosiye y'urukiko ye nazanye dosiye ubwo ashaka ibirenga ikizima n'umwe
Nimamva rero rakayirata. Nawe gatanya. Nimamva bwira digidiga ati wowe. Nubukwe buba. Iteye ubwoba. Iteye ubwoba. Reba nawe gatanya. Zingana. Nubukwe buba. Uteye ubwoba. Ngo n'urukundo yabwiraga Christophe. Ni nyemwe none kubimeze. Tumaze gutabukwe bungaye buri imizi. Si bubiri harya. Eh. Eh. Ngamubiri. Yego, tumaze. Mu byamamare. Muri uno mwaka. Mukwa twatashye. Muri mwaka. Mukwa 12 twatashye bwa DBN. Uyu muri mwaka ubwo se. Uravuga uno mwaka turi. DBN katuturetse kwa mwaka watangiye. Kwata ubwo twagiyemo. Kiramane. Uyu bwi byamamare. Kiramane ntitwabugiyemo. Kiramane nubwo mwaka se. Kiramane uyu mwaka. Kiramane twarabutashye. Imisiko yirukanye. Muyango we ntitwabutashye. Miyango si bwabaye ubu ngubu. So uyu mwaka? Muyango? Uyu mwaka? Oya, wibi. Kandi ari njye wabaguriye imbere. Uyu mwaka. Uko byagenda kose ntabwo buri bwarenga bune. Tumaze kubona gatanya zingahe. Ni ukuvuga ngo. N'eshatu. Oya, ni ebyiri ariko. Muyango ni ku itariki 7/2024. Okay. Bakoze ubukwe. Ndabyibutse. Kiramane yakoze ubukwe n'umwaka. Clement yakoze ubukwe n'umwaka. Umwe waririmbanaga na diplomate yitwa Young Junior yakoze ubukwe n'umwaka. Ahubwo ni byinshi rero nabwo gatanya zingira n'ubukwe rero. Undi ninde? Harundira. Ajya urajye mu murenge ninde? DJ wakora kuri kuri flash. Umwe washatse. Urumva rero Christopher atubeshi nako gatanya zingira n'ingo ziranga simo kuba nshaje tumaze kubona wenda ubukwe katuvuge bune gatanya tumaze kubona ebyiri gusa urumva atari wini nagari wini ni ebyiri kuri kane jumba aribyo kimwe cya kabiri ntabwo bingana ntabwo bingana rero ntibibatere ubwoba rata sibyo bakobwa beza oya n'ingo zimeze neza zihari ni nyinshi cyane rero ntibibatere ubwoba ngo kanakabyanze kandi byanakwanga aho kugira ngo ubuzima burakomeza bitameze neza nosi maredini yari ameze neza urabona ukuntu asa neza simwe abonye amafoto kuri YouTube urabona ukuntu asa neza she's beautiful onyinye uramubona ariko niba amafoto wowe she's beautiful ngo mu mwaka wa 2022 ushyira 2023 inkiko z'u Rwanda zemeje gatanya za burundu 375 kubashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko byiza ndumva nta kuntu tuba tutatse akamara dugere ndaza kumuvugisha nuko ubu ngubu atari bumvugishwe kuko bimaze kujya hanze icyo kibazo nyungu tubaye abanzi tubaye babiri mwaye tubaye babiri kubera iki kwihagira uburyo ngiye kumubaza ndetse ariko ndemeza kwakira ahantu hatubwice bitigeze Diamond Platnumz ngo niwe muhanzi wa mbere muri Afurika ushutingiye video imwe mu bihugu 10 bitandukanye ya video twavugaga ya Komasa nabwiye ko ihenze niwe muhanzi wa mbere muri Afurika ushutinye cyangwa ufashe amashusho y'indirimbo mu bihugu 10 bitandukanye ndumva mbo and you're semi-zenith so kuri Crania rero ubwo nuko bimeze kwa tubazaga uko bimeze iyo nkuru yose bayi tubazaga mubye kumwabyumvise cyane gukindi gisiganye no kumenya ahita akora ubukwe azi ko cyashyizemo iyo close yo kuvuga ngo nawe yemereye kugira kugira icyabazo cyangwa se icyavuga kuri uwawe ufata icyemezo nyuma y'ahangaha nubwo urukiko turabahereza gatanya close iravuga ngo ku bagiranye amasezerano ntawe yemereye kugira icyo akurikirana kuri mugenzi we yaba ku mitungo n'ibindi byemezo bye nyuma y'aya masezerano mu gihe hategerejwe icyemezo cy'urukiko rubifitiye ububasha no kuvuga ngo kano kanya ntawe yakurikirana nyine ndo kugira ngo buri muntu abari ari free igine bayemereye kugira undi muntu abari kumwe ndumva ari ibyo ngibyo Ayayayaya hanyuma n'agafoto ba Maisas kanaga n'atoyo ya nagwe ndimukashireho uyu mugabo ari prive kaka kaka ajyanye n'iki ngo baravuga ati Vincent Vanilla araho ngaho Crane afite undi mugabo wamuguriye modoka mu mikoro WhatsApp ndebe amazina ari kavenya bitse gaba muri Arizona bro inde uyu mugabo
waguriye crane y'imodoka urumva ya modoka rero ndimo kuvuga ngo nzajya ngendamo ehwe hari undi muntu yiguze mine hari undi muntu yayimuguriye kandi ni umudiaspora diaspora tubanze abantu diaspora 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 Second press, second press, primo, special Copa America. Copa America, aba muri Arizona. Amazina yese ni nkuko tuyavuga. Aya yareke, amazina yareke. Ati muri Arizona. None se ko yamuri imodoka ivuga ko Venkira ataki ya Minia. Ako namufata neza igihe ari I Kigali. Ngwamugira gute? Simira uvadi gudo akagafutse ariko nagwa byoroshye. Nyine nagwa nagwa byapfa kuzuguke gusa. Aka mutipe maranye imyaka ingahe? Ba uhe? Inguye muri Arizona. Tohoza nyine. Sha, umva, wallahi wallahi wallahi. Wa mutipe uri Kigali bihangane cyane. Umukobwa aramusize muri imyaka ibiri mutabana. Umu diaspora rizira. Bavuga ati umukobwa ari icyabamare. She's beautiful. Wamuhereza imodoka gutya agenda n'amaguru. Iyi modoka sasa muzebona muri filime za Clapton. Iyi modoka nshyashya. Iyi modoka yamuguriye. Iyi muri filime za Clapton. Iyi filime yayindi cyane. Kayikinamo crane yayikinamo. Rero uyu musore wakamuguriye diz. Ntabwo ari undi muntu byagenze bite. Kandi ni umugore wibeshejeho ufite umushinga. Umusore afite kampani ikora ibijyanye n'ubwubatsi. Ikindi ubwo no gukina filime birumvikana nabyo hari ikindi kinakuramo. Umva ko n'ikibazo afite kindezeje kuba yakita ku mwana. So the guy w'umuri Arizona yemeye kwita ku mwana n'umugore. He wowe uri aho ngaho usiga umugore ukamusiga imyaka ibiri yose butabada. Urumva bizagenda bite. Vuba ngo amwitegure ubukwe ahubwo. Niba ashyize imyo close ko nawe yemeye kugira icyo avuga ku myanzuro undi yafata muri iki gihe. Kandi ni amakuru ubukuru mbona ngo azaguma I Kigali. Azahita ajya he? Azahita aba nk'abantuza bose. Uzakanda afite business yiwe urumva yata business akaba. Yayi Kigali ko. None se ba Marcelo na business bafite inanga. Inde? Ba Marcelo bafite izihe? Zirahari mana afite business z'ubwubatsi. Yitwa gute societe ye? Na amazu afite hariya ruguru. Mu by'ibanze by'abakire. Ishi kuri no nkuru biri no kuri Pundit TV show numva ikiganiro cyagezeho cyangwa amasaha abiri niba taratatu gutyo. Pundit yavuye kuzana dosiye. Dosiye mba mbona amaherezo nzazizira. Abadansi Fernando zabakira. Izi nshuro bampamagaye. So, okay. Ubu ni ukujya ngenda nihishe. Noneho amakuru ndimo kwakira arakomeye cyane. Uyu mutipe noneho uyu nguyu wa Crania yabaye kapiteni w'ikipe ya Rwamagana hano mu Rwanda. Yabaye kapiteni w'ikipe ya Rwamagana. Urumva ikindi nuko yabaye mu nkambi ya Gihembera mu karere ka Gicumbi ubwo yagiye hakurya hariya nka ubwo nyine byumva kujya hariya aho byaturutse. None nimwe kujya muri Arizona. Hey, abonye umukobwa w'ikigara avuga ati uyu nguyu niwe muzima. Baramutsindiye. Ariko batubwira ubukwe ndaza kubiyanza babwira itariki y'ubukwe kwanza ko ntabwo bajya gukora agatanya hatari impamvu. Ajya gusaba agatanya kugira ngo abe ari singo mu gihe cy'amategeko kugira ngo uyu nguyu naze I Kigali bakore n'ubwo bukungu turabutashye tayari rero guzaduhagare nka rada gusurwa na Giomani barwari umugeni ariko Venkier ntabwo ufite umukobwa kugeza zo rugupostinga buri kanya ntibatanze ifoto agiye reka ko ariko agiye reka ko n'uzubizi gute n'atabari bakurikiye ikiganiro ntabwo uri kumemukira. Umukobwa bari barabishyaga kandi baraduhaye ifoto yandese y'umukobwa ugupostinga buri sagonda.
Uko bwije nuko buke. Baramubeshye. Yitwa nde? Usanga ari kirenye y'abantu posting. Wanari bintu. Aya ba d'Espagne nuko atugenje shabwi hangane ngati fi bikigari mwe nashime. Yungu ati vinkeli munda nitwa muraza ndabebira mu bamwaduhaye show za hatari rakoze cyane muraza. Yungu ati ariko wa mukinyikazi nyarwanda bitaganana usanari hana. Wakinaga mu City Media arengeye he ko yari umuhanga ababurayi. Ya ari muri vacances hano. Ariko kajye n'abayangresi ari muri vacances hano. Yagarutse. Arahari. Ati tugarutse kuri Madederi wagira ngo Rumaga yari yarabibonye ko agiye gukora divorce nawe ahita mushyira muri gatanya. Aho mbega ibibazo niyo mpamvu ntinya gushaka pe. Wibitinya wibitinya ingo zibanye neza nizo nyinshi kurushije zifitanye ibibazo kuko nk'ubu babonye kejo CEO yizaga imyaka 9 n'umufasha w'ubameranye neza cyane so ibibazo gihari bino nagatotse ubuzima burakomeza ikindi tinge narinzi ko akiri umukobwa kumbe ari umugore none siko bivuga ko ari mu rukundo na murinda habi wachish murinda habi se yigeze akina umupira w'amaguru So I could take a look. I can go to the left. At the car, you get the Medin Nukuri, Kwamusichira, Kungan, Zuria Fasha Koko, Nibjiza Kutu, Kotu move, Kutamu Vamu, Kotu Vamu Zisi, Kukokuma, Naharu Munezero, Utaboneka. Ahandi yitwa Goretti Ali Kanombe. Kanombe. Yeah.